Muraho neza, none nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu ku isomo rya 11 kuri level ya B2. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ahandi hantu dukoresha es. Es ni ukuvuga ngo, yego, iyi ni Personenpronomen ariko ibihagarariye ibintu biri neutral. Rero ishobora gukoreshwa mu bundi buryo ihagarariye ibindi bintu. Hari ubundi buryo rero ishobora gukoreshwamo, nibwo tugiye kureba muri rino somo. Lektion 11, Pronominalform es. Pronominalform es nibyo tugiye kurebera hamwe. Tubanze turebe ingero. Er ist wütend und sie ist es auch. Ararakaye, nawe ararakaye. Es ist schön, dass Sie da sind. Ni byiza ko muhari. Wir haben es geschafft. Twabikoze. Es klopft an der Tür. Es klopft an der Tür. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ukomanze ku rugi. Es darf nicht geraucht werden. Ntabwo byemerewe kuhanywera itabi hano. Ntabwo byemerewe kuhanywera itabi. Ni ukuvuga ngo iri jambo es rishobora gukoreshwa nka Pro-Wort cyangwa se Platzhalter cyangwa se Korrelat cyangwa se als formales Subjekt oder Objekt. Nibyo tugiye gukomeza turebera hamwe. Als Pro-Wort cyangwa se nka pronoun ko twabyize bisanzwe. Das Haus gefällt mir. Iyi das Haus, kubera ko ari neutral, dushobora kuyisimbuza es tukavuga ngo es gefällt mir. Ibi ni ibisanzwe. Cyangwa se nibyo hano dushobora kuvuga ngo mir gefällt das Haus cyangwa se mir gefällt es. Das Haus will sie verkaufen. Arashaka kugurisha inzu cyangwa se es will sie verkaufen. Sie will das Haus verkaufen cyangwa se sie will es verkaufen. Aha naho ni ibisanzwe mu gihe es isimbura, ikoreshwa nk'insimburazina, aba ari ibisanzwe byo, ntago bino byo twarabibonye, aba ari ibisanzwe mu gihe yakoreshejwe nk'insimburazina. Was ist das für ein Tisch? Es ist ein Arbeitstisch. Ni ukuvuga ngo ahangaha iki ni ikibazo turi kwibaza. Ayo meza ni ay'iki? Was ist das für ein Tisch? Ayo meza ni ay'iki? Es ist ein Arbeitstisch. Ni ukuvuga ngo ni ameza yo gukoreraho. Yego. Sie las ein Buch und ich tat es auch. Yasomaga igitabo, nanjye narabikoraga, nanjye nari ndimo mbikora. Yasomaga igitabo, nanjye narabikoraga. Und ich tat es auch. Iyi es ihagarariye ibyo byo gusoma igitabo tudashatse kongera gusubiramo. Die anderen waren müde. Abandi bari bananiwe. Sie war es nicht. We ntago yari ananiwe. Ni ukuvuga ngo iyi es ihagarariye kunanirwa, ariko uyu wehe, uyu mukobwa we ntago yari ananiwe. Yego. Der Vater ist Arzt und sein Sohn wird es auch. Papa ni umuganga, n'umusore we cyangwa se n'umuhungu we arashaka kuba we, arashaka nawe kuba umuganga. Iyi es ihagarariye kuba umuganga. Yego. Noneho ishobora gukoreshwa nk'icyo twita Platzhalter. Urugero: Es ist ein Unfall passiert. Impanuka yabaye. Es ist an der Kreuzung ein Unfall passiert. Es ist an der Kreuzung ein Unfall passiert. Ni ukuvuga ngo aho imihanda ihurira habereye impanuka. Es wird getanzt. Es wird getanzt. Biri kubyinwa. Es ist getanzt. Biri kubyinwa cyangwa se kiri kubyinwa. Ubwo iyi es iba ihagarariye nk'umuziki cyangwa se indirimbo. Yego, umuziki urimo urabyinwa cyangwa se barimo bararirimba, umuziki uri kuririmbwa, ushobora kubivuga muri ubwo buryo. Es wird getanzt. Ni ukuvuga ngo umuziki uri kubyinwa. Als Korrelat. Urugero: Es freut mich, es freut mich cyangwa se mich freut es, dich kennengelernt zu haben. Kennengelernt zu haben. Ni ukuvuga ngo biranshimishije kuba twaramenyanye cyangwa se kuba twarahuye njye nawe. Ni ukuvuga ngo iyi es bihagarariye bino bintu uba ugiye kuvuga. Es freut mich, uba uvuze ngo biranshimisha, ariko ugahita uvuga ibyo bintu bigushimisha. Yego. Ich bedauere es, ndabyicuza, dass ich nicht kommen kann, ndabyicuza ko ntashobora kuza, ndabyicuza ko ndashobora kuza. Er hat es übernommen, alle zu informieren. Ni ukuvuga ngo yabyishyizeho ko aza kumenyesha abantu bose. Yego, uri iyi es ihagarariye ibyo bintu yishyizeho cyangwa se yihaye nk'inshingano. Sie hat es erst erfahren, dass Louis krank ist. Nibwo akibimenya ko Louise arwaye. Iyi es ihagarariye uku kurwara kwa Louise. Sie hat es erst erfahren, dass Louise krank ist. Nibwo akibimenya ko Louise arwaye. Er hofft, dass er in der Prüfung gute Punkte bekommt. Arabyizeye ko mu kizami azabona amanota meza. Arabyizeye ko mu kizami azabona amanota meza. Ushobora kuvuga er hofft es, hano ugashyiramo es cyangwa ntuyishyiremo. Niyo mpamvu na hano mwagiye mubona ko harimo iki, niyo mpamvu muri kubona ko hano harimo udukubo. Tuno dukubo tuba tugaragaza ko ushobora kuyishyiramo iyi es cyangwa ntuyishyiremo, igisobanuro n'ubundi kiba ari cya kindi. Niyo mpamvu n'aha ngaha twavuze ngo er hofft, ntitwashyizemo es, ariko ushobora no kuyishyiramo. Igihe uzayibonamo ntibizagucange, ni ukugira ngo wumve grammar, uburyo ibintu biba byanditse, ubashe kumva ubusobanuro bw'ibyo uri gusoma. Er hofft, dass er in der Prüfung gute Punkte bekommt. Ni ukuvuga ngo arabyizeye ko azabona amanota meza mu kizami. Als formales Subjekt oder Objekt, ishobora gukoreshwa noneho nka Subjekt cyangwa se Objekt. Urugero: Es klingelte plötzlich. Ni ukuvuga ngo basonnye mu buryo butunguranye. Yego, byasonnye mu buryo butunguranye. Es klingelte plötzlich. Er krachte etwas unter seinem Gewicht. Es krachte etwas unter seinem Gewicht. Cyangwa se es schneit schon seit Stunden. Yego. Es blitzt. Cyangwa se es ist sehr spät. Es wurde am Abend sehr kühl. Es ist mir kalt. Es wurde ihm schlecht. Es juckte ihn. Cyangwa se es handelt sich um ein kleines Kind. Es hängt davon ab, wie das Wetter ist. Ni ukuvuga ngo izi zose ni ingero z'uburyo iyi es ishobora gukoreshwa nka Subjekt. Yego, igakoreshwa nka ruhamwa mu nteruro, ariko ishaka kugaragaza ibintu nyine runaka. Yego. Urundi rugero: Es geht um Gesundheitsprobleme. Ni ukuvuga ngo biri kuvuga ku bijyanye n'ibibazo by'ubuzima. Yego. Es wurde viel gelacht. Ni ukuvuga ngo abantu barasetse cyane. Yego. Es wurde viel gelacht, ni ukuvuga ngo byarasetswe cyane. Er meint es gut mit dir. Er meint es gut mit dir. Ni ukuvuga ngo er meint es gut mit dir, ni ukuvuga ngo abona ko ari byiza cyangwa se yumva ari byiza kuba muri kumwe. Sie hat es weit gebracht. Yego. Sie hat es ihm angetan. Yarabimukoze. Ubwo akenshi ahangaha ni mu buryo buri negative, ushaka kugaragaza ko umuntu yahemukiye undi. Sie hat es ihm angetan. Yarabimukoze. Er hat es eilig. Es ist wichtig, dass du kommst. Dass du kommst ist wichtig. Byose ni kimwe. Es ist die Frage, was du machst. Ikibazo ni icyo uri gukora. Was du machst ist die Frage. Ikibazo ni icyo uri gukora. Byose bisobanuye kimwe, ariko ni buryo, ariko grammar nizo ziba zitandukanye. Yego. Ndabashimiye cyane. Mukande subscribe, hanyuma musangize inshuti zanyu zino video. Icyifuzo, ikibazo cyangwa se igitekerezo, mujye mubyandika hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage mu rurimi tubasha kumva rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.